twaganiye demokarasi none ndorera twaratwereye imisanzu twohereza na kurwana ngo baharanire demokarasi demokarasi irahenda Banyarwanda banyarwandakazi twongeye kubasuhuza ni kuri radio televiziyo ubumwe. Bakunzi ba radio televiziyo ubumwe turabasuhuje rwose kandi tubashimira uburyo mukomeza gukurikirana ibiganiro byacu. Ariko by'umwihariko uyu munsi twishimiye kwakira Bwana Ambroise Nzeyimana kuri uyu muyoboro twarazwe na Mama Rwanda, Mama Esperance Mukashema mu rwego rwo kungurana ibitekerezo mu biganiro twabagejejeho muri iyi minsi yashize twakiriye umutumirwa wifuje ko twagirana ikiganiro nyunguramitekererezo. Ibiganiro byacu bigamije gutera impinduka itamena amaraso, idakoresha intwaro, impinduka yubakiye kwishabukira kuranabi ariyo revolution. Iki kiganiro ni cya 9. Mu biganiro biheruka twashoje umutwe wa mbere tubereka ko nubwo impirimbanyi zitangira zumva ko iwabo bidashoboka zigeraho zikabona ko bishoboka kandi ko bizagerwaho. Nkuko twabasubije ibibazo mu kiganiro cyacu cyashize, uyu munsi twishimiye kwakira umutumirwa wifuje ko twagirana ikiganiro. Iki kiganiro kikaba kigamije kwerekana ko amarembo afunguye kuri radio televiziyo ubumwe, kandi twemera ko ingamba zigamije kwigaranzura burundu igitugu mu Rwanda tuzazigeraho nitwumva ko buri wese akenewe. Niba twifuza guca burundu zavamo nanjye ngemo zabaye nk'umuzi cyangwa karande mu Rwanda, ni ngombwa ko twumva ko kunga ubumwe ari ngombwa, tukarwanya ikibi twivuye inyuma. Ntabatindiye rero reka umutumirwa wacu abibwire. Murakoze. Murakoze Claudine Mukashema kuntumira kuri radio yanyu. Nkuko bivuze Ambroise Nzeyimana, nkaba ndi impirimbanyi y'uburenganzira bw'ikiremwamuntu bimazemo igihe, mbarizwa mu Bwongereza. Icyatumye nishimira ubu butumire nuko ingingo intumbero iri kwigwaho iri kuvugwaho ni kiriya gitabo cyanditswe n'umunyaserbiya witwa POPOVIC. Mu gihe cyashize umwaka ushize twumvise ko hari n'abagifungiwe kubera ko bagisomye ku itariki ya 14 z'ukwa 10 mu mwaka ushize. Batewo Nsengimana n'abandi bageze ku 10 n'uyu munsi baracyafunze. Birababaje kuba umuntu asoma igitabo akagifungirwa. Bikaba byaratumye benshi dutangira kugicengera aho icyo gitabo twaragishakishije. Ubu turi kureba nuko cyagera ku bantu benshi. Iki kiganiro n'ibindi bikorwa ku yandi maradiyo nka radio televiziyo Impinduka, twese turashishikariza abantu kumenya ibikubiye muri icyo gitabo, kuko nubwo twese tumaze igihe hari n'abari kubyuka ubu ngubu turi guharanira ko impinduka yazi iwacu. Ibibumbiye muri icyo gitabo ni ingenzi. Iki kiganiro kikaba kiraza kudufasha n'ibyahise n'ibizakomeza kurushaho guhugukirwa ibikenewe muri iyi mpinduka turimo twifuza. Urakoze. Murakoze cyane gusuhuza abakunzi bacu ndetse no kubanyuriramo muri make iby'iki gitabo, iby'impamvu turi hano twembi.
rero mu nyandiko y'impapuro nibura enye mwatugejejeho kuri radiyo televiziyo ubumwe mwifuza kuza kuganira natwe, mwagarutse cyane cyane ku nshamake y'igitabo twatangiye gusomera abakunzi bacu. Iyo nyandiko ivuga ukuntu impinduramatwara idakoresheje urugomo yanditswe na SRDJA POPOVIC afatanyije na Matayo Mireri, uburyo twahisemo bwo gusoma icyo gitabo akaba ari ubwo gusoma twiyerekezaho, ni ukuvuga ngo lecture appliquée. Mwafata akanya mukatunyurira muri make inshamake mwatohojeho? Urakoze. Nk'uko nabikomojeho ntangira, nyuma y'uko bariya bagenzi bacu bafungiwe mu Rwanda kuri iriya tariki, twaravuze tuti iki gitabo kigomba kuba ari ingenzi niba FPR igomba kugifungira abantu. Noneho turatekereza tuti muze tugishake turebe uko twagikorera inshamake, kuko twasanze ari kinini, ni amapaje agera ku 170, kandi tuzi ko abanyarwanda tudakunda gusoma. Turagira tuti reka tugisome cyose ababishoboye, noneho tugishakire inshamake yacyo aba ariyo tuzajya tugeza ku banyarwanda bifuza ko tubigisha ibijyanye n'impinduka. Nk'uko bivuze, inshamake rero iri ku mapaje ageze kuri 7, ariko ni ukubera uburyo yanditse, naho ubundi uyigize ntoya yagera nk'uko bivuze ku mapaje 4. Inshamake igaruka ku ngingo z'ingenzi ziri muri icyo gitabo. Ya mbere y'ingenzi ni uko umwanditsi atangira avuga ati henshi na henshi abantu iyo bifuza impinduka bakabona iziri kubera ahandi, nk'uko twabibonye muri za Misiri, za Tunisia, za Sudani, za Burkina Faso n'ahandi. Iyo abantu barebye igitugu kibariho nkatwe mu Rwanda, baravuga bati biriya ni iby'ahandi ntabwo byashoboka. Na Kagame yize kuvuga ko biriya bidashoboka mu Rwanda. Twebwe rero turagira ngo mu kwigisha abantu uburyo bishoboka, tubakangurire nyine uburyo bishoboka. N'abariya babikoze nabo batangiye bavuga gutyo ngo ntibyashoboka iwabo, ariko babishyizeho umutima bihita ntabwo byahise, bafashe umwanya wo kubyitoza. Natwe rero turi muri urwo rugendo rwo kwitoza ukuntu iyo mpinduka yashoboka. Inshamake rero, ingingo ya mbere nyine iravuga kuri uko kuba gukeka, kutiyizera, ukeka ko ibyabaye ahandi bidashoboka iwanyu. Hari indi ngingo umwanditsi agarukaho yerekeranye no kwigirira icyizere. Iyo bakunze kuvuga ko iyo nta cyizere ugifite muri wowe, ushatse wanapfa, kuko ubuzima iyo utizeye ko ejo uzaramuka cyangwa ejo bundi uzaba ukiriho, kutizera ni ugutangira gupfa. Icya mbere umwanditsi aravuga ati twigirire icyizere muri twe ko none n'ejo ari twebwe tugomba kuhagena, ari nta wundi ugomba kuhatugenera. Mu bihugu aho impinduka yabaye, naho hari abantu nyine kubera igitugu bari baravuze bati umunyagitugu wacu afite ibitwaro runaka, afite igipolisi runaka, afite abasirikari bangana batya, afite bamaneko batagira ingano, ubukungu bwose n'ubwe yabushyize mu maboko y'umuryango we n'agatsiko ke, ntaho twabona twamenera. Ibyo bikavanamo abantu icyizere ko
hari icyo bashobora gukora kuri ibyo babona mu buzima bwabo bwa buri munsi. Igitugu babona akarengane n'iki. Umwanditsi akagira ati uretse n'ibyo byose akarengane kose abantu baba babayemo, umuntu agomba kwiyakanyabugabo ko akarengane arimo none ejo katazaba kakiriho. Ni nka kwa kundi iyo ugiye guhinga ntabwo uba uzi ko niba ejo cyangwa ejo bundi imvura izuba ritazakononera izo mbuto ushyize mu murima. Ariko imbuto yawe iyo uyishyize mu murima uba wizera ko ejo imvura izagwa, ikazagwa igihe gihagije kugira ngo iyo mbuto washyize mu gitaka izamuke ikure iguhe umusaruro. Ikizere rero ni ngombwa kumva ko imbuto urabiba none uri guharanira impinduka ejo izabyara umusaruro. Mu gihe icyo cyizere utagifite, iyo mbuto ntabwo uzayitere, ntabwo uzayishyira mu gitaka. Iki kiganiro, ibi biganiro turi kugira ni ukugira ngo imbuto y'impinduka turi gutera abantu twizere ko ejo bundi izatubyarira umusaruro w'impinduka twifuza, kari agatsiko kakava mu nzira, akarengane katumajijemo imyaka igiye kugera muri 30 kagashira. Igitabo gifite ibice binyuranye, kugira ngo ntarambirana nampagarira aho ngaho, wenda naza kubikomozaho mu bindi bibazo uri buze kumbaza ubwo, aho kugira ngo mvuge kuri ibyo bice bindi, kandi wenda n'ibibazo urambaza birakomoza kuri ibyo bice navuze. Murakoze cyane rwose. Nk'uko mubivuze, no mu bindi bihugu batangiye bavuga ko iwabo bidashoboka. Noneho nanjye ngisoma n'ibiganiro tumaze gukora 8, byagiye bitwereka ukuntu nanjye iryo jambo rya Kagame ryarasonaga rivuga ngo mwanyura mu yihe nzira se, umuntu yareba ukuntu bakomeza gutoteza abantu mu Rwanda, ukuntu badaso abantu bose bigize ba maneko, badaso bakubita bamwe na bamwe, ukuntu muri prison impirimbanyi zibeshejweho nabi cyane cyane muri iyi minsi. Nanjye hari igihe byanteraga impungenge, ariko uko ngenda mbisoma numva ngenda ngira icyizere cy'uko n'iwacu bishoboka, ngewe ku giti cyanjye. None Bwana Ambroise, birumvikana ko mutubwiye rwose mu magambo make umutima cyangwa se izingiro rya kiriya gitabo, ariko se mwebwe ubwanyu mubona ibi mutubwiye tubishyize mu ijambo rimwe cyangwa se interuro imwe, kiriya gitabo gishaka kutwigisha iki? Kirimo iki? Kigamije iki? Byongeye kandi ku cyabashatse kugisoma mu Rwanda babafunze? Ubajije ibibazo by'ingenzi bitari bikeya. Uti igitabo kirimo iki, abagisomye kuki bafunzwe, ikiri muri iki gitabo icy'ingenzi nabonyemo mu nteruro imwe, navuga nti kivana abantu mu bwoba bashyizwemo n'umunyagitugu. Iyo niyo nteruro imwe naguha y'incamake ya kiriya gitabo. Kigufasha kuvana abantu mu iterabwoba, kimwe idamange sinzi ukuntu yabyise, ngo mu gikonoshwa cy'ubwoba. Donc iki gitabo kivana abantu
mu gikonoshwa cy'ubwoba buriya butegetsi bwabashyizemo. Akaba ariyo mpamvu FPR yumvise ko hari abanyarwanda bari kugisoma kandi ishingiye ku iterabwoba iravuga iti abanyarwanda niba badashobora kongera kugira ubwoba bwacu akacu karabaho gacobotse. FPR rero kubera ko ishingiye ku iterabwoba iravuga iti reka tube dufunze abangaba twamaze kumenya ko bari kukiga, bari kugisoma bashaka no kukibwira abandi banyarwanda ati wenda turaba dukumiyeho gato abashobora gushyira ubwoba, ariko ngewe nkabona ari hahandi habo kuko wigeze gukomoza ku mikorere yabo muri iki gihe, ukuntu nyine bakomeza gufunga abantu musubirizo babanyereza. Hari ikintu nabonye iyo usomye mu mateka y'igihugu cyacu muri kiriya gihe cy'impinduramatwara yo muri za 59 na 61, ubutegetsi bwa cyami bwariho nabwo kubera ubwoba bwari bufitiye impinduka, umwuka w'impinduka wariho icyo gihe, nabwo bwakabije iterabwoba, burushaho gukora iterabwoba kurusha iryo rwari rusanzwe bukora. Ariko ntibyanze gutuma butavaho. Nkabona rero amateka asa n'ayisubiramo. N'ubu ngubu FPR tuzi ko yubakiye ku iterabwoba kuva yatera u Rwanda muri 1990 kugeza uyu munsi. Abayeretse bose ko bashirutse ubwoba nta kishobora kubakanga. Iyo nababwiye ko irabica ntacyo bibavanaho ku butwari bwabo. Iyo igakomeza igahatiriza itera ubwoba abandi n'iki, mbona isa n'itigira ku mateka ko gukomeza gutera abantu ubwoba ahubwo ariho utuma abandi benshi barushaho kubushira. Kuko dutanga urugero, niba nko mu muryango runaka bari abantu bageze nko ku 10, kuva FPR yatera abo bantu wenda akaba hasigayemo 2 ku 10, tuvuge wenda ko nka 6 batandatu bazize ubwo butegetsi bw'igitugu, barishwe, baranyerejwe, bagwa muri prison, barakeneshwa, bagwa ku gasi. Abandi 2 3 tuvuge ko bishwe n'urwikiragora, nta ruhari FPR yabigizemo. Ariko muri abo 2 bandi basigaye ku 10 bariho muri 1990, 5-6 bishwe n'ubwo butegetsi. Muri abo 2 basigaye niba bafite umutima nama kuri uyu munsi, niba bategereje ko FPR nabo izabahitana, nukuba ubugoryi, nukuba ikigoryi kudatekereza ko niba abantu bawe 6 barishwe na buriya butegetsi ukabona ko ntacyo ushobora kubukoraho kugira ngo nibura uzagende hari icyo usize imusozi. Navuga ko ari ubugoryi, ntacyo amateka yawe ku ngoma ya FPR yakwigishije nawe. Ubwo nawe urasa na FPR nayo itigishwa n'amateka yayo ko gukomeza kugira urugomo, gufunga abantu ari byo bizayivana ku ngoma. Uti bariya bafungiwe iki? Ubwo nsa n'uwisubiramo. Impamvu bafunzwe nuko nyine FPR ifite ubwoba ko
abantu bazayitinyuka basomye icyo gitabo bashobora kuba benshi. Naho nawe mpagarariye. Murakoze cyane kuri inshamake muduhaye. Ni ibya FPR ni agatereranzamba kubivuga, ntabwo umuntu yabirangiza, ariko ndagaruka cyane cyane muri ya nyandiko yanyu navuze mwatugejejeho, mugaruka ku ngero abanditsi b'igitabo batanga, berekana ko uburyo bwo gukora impinduramatwara idashingiye ku rugomo bishoboka. Mwatanze ingero z'aho byashobotse, nko muri Polonye aho impirimbanyi zirukanye abakomunisiti, Irani aho abagore binjiye muri stade nk'uburyo bwo kwigaragambya, Siriya aho abaturage bakoze icyo mu mutwe wa mbere twise agakoryo, twebwe hano kuri radiyo televiziyo ubumwe, ndetse bakarindisha abapolisi amariba y'amazi, ubundi bakanabatoraguza udupira tw'umukino wa ping pong. Mwatweretse kandi ko muri Sudani abanyabutegetsi bahisemo ikirango cy'ibara ribahuza, ndetse mu nyandiko yanyu muvuga ko no muri Siribiya mwavuze ku bipupe. Hanyuma mwandika ko hari izindi ngero nyinshi zo muri Tunisia, Misiri, Libiya n'ahandi. Misiri akaba ari rwo rugero abanditsi batinzeho mu mutwe wa mbere twebwe twasomye hano kuri radiyo televiziyo ubumwe. None se ko aho hose byashobotse, mwebwe ubwanyu mubona no mu Rwanda koko bishoboka? Ni ibihe bintu abantu bashingiraho bavuga ko bidashoboka? Ni ubuhe buhanga, tekinike, uburyo, strategy cyangwa se ingamba, metode mubona zatugeza ku mpinduramatwara hari iwacu mu Rwanda? Icyizere mufite cy'uko iwacu bishoboka kingana gite mukoresheje ijanisha? Nibutse abakunzi bacu ko abanditsi b'igitabo turi kunguranaho ibitekerezo nabo hari aho bavugaga ko bigeze gucika intege, mbese nk'igihe OTAN irasa ibisasu muri Serbia bikica abakozi baho ndetse bikica na mama wa SRDJA aho yakoraga. None mushobora kubwira abakunzi ba radiyo televiziyo mukabasubiza kuri utwo tubazo dutoya tubabajije? Utwo tubazo ntabwo ari dutoya, ni twinshi ahubwo turakomeye. Utangiye uvuga ingero nashyize muri iyo ncamake zo muri za Polonye, Irani, Tunisia, Misiri, Libiya n'ahandi. Ku byerekeranye n'izo ngero, buri gihugu gifite umwihariko wacyo, ku buryo ibyashobotse nko muri Polonye abanyarwanda bo bashobora kubona bitajyanye mbese n'uko u Rwanda ruteye. Nko muri Polonye urugero umwanditsi yavuze ni uko kubera ko bari barambiwe ubutegetsi bw'igitugu, ubwo hari ku gihe cy'ubukomunisiti, igihe cy'amakuru cyarageraga, noneho abaturage bagafata amateleviziyo yabo bakayazimya ntibakurikira amakuru, ahubwo bagafata televiziyo zabo bakazishyira mu ngorofani bakazitembeza mu muhanda. Mu Rwanda rero sinzi abafite televiziyo ko bangana. Ubwo ni ugushakisha ibyaba bijyanye no mu Rwanda. Hakaba hari igitekerezo cyanjemo vuba aha ngaha nkurikiye ikiganiro cya Agnes Mukankusi
uriya munyamakuru mu minsi ishize wakoreye ibya mfurambi yagiye gusura Cyuma Hasani. Kareka ni nayo mpamvu ngiye nafashe ingamba zo kuzasubira ku wa gatanu gusura Cyuma. Mu bimenyi isi yose mu bimenyi. Ibyo nakorewe ni bito, noneho niba rukunyica bazabanyiteguye ndabizi. Bazandasa. Ngo ni urusaso ruzakora nzasubirayo. Kugira ngo bongere babeshye ngo yanze gusohoka. Noneho wa wundi ujyayo we bakamumuhanda sikanabibabwira akanamubaza akavuga ati reka barabeshya, noneho nzamuzana hano kuri kamera abyereka isi yose mbere yuko cogamiba. Ubu ngubu mwataye umutwe ngo reka dushakishe mukoze ikinamico ngo reka twerekana amahanga yuko muri gereza nta kibazo, ko ibyo bari abantu bari guhaguruka bavugira imfungwa nta kibazo gihari. Umva natwe nidusinziriye. Reka mbabwire ubu turasaba komisiyo ya UN y'umuryango w'abibumbye kugira ngo ihaguruke ize mu Rwanda ije muri gereza amageragere idusurire zira mfungwa za politike ziri gukora guhicara ubuzima wa nijoro. Badusurire Cyuma Hasani Dieudonné, badusurire Dama Ngivone rya Mugwize, badusurire Dr Kayumba Christophe, badusurire Aimable Karasira. Binjiremo hariya bari kwanga kwereka abanyamakuru bo binjiremo hariya muri ramwo bawinjiremo hariya hateganye na gereza y'abagore iruhande rwo kwa muganga bahinjire bajyemo badusurire zira mfungwa kandi bazene ijambo nazo zivuge nk'uko eje mwakoze ikinamico mugatanga Sankara ngo navuge mukamuha mikoro mugafata Rashid ngo navuge bazafate mikoro noneho zibitangazamakuru mpuzamahanga ijwi rya Amerika ryo na BBC bajyeyo bahe mikoro Cyuma avuge Karasira Cyuma avuge nibwo tuzamenya ko ubwo bwisanzure buhari nubwo burenganzira bw'imfungwa n'abagororwa bwubahirizwa koko. Yavuze ko nubwo ibyamukoreweho byamuhungabanyije akagira ubutwari bwo kubigeza kubamukurikira kuri shene ye. Yavuze ko agiye gusura Cyuma Hasani muri iki cyumweru kwa gatanu, kandi abanyarwanda bafite imfungwa muri kiriya gihugu ni ibihumbi n'ibihumbi. Niba ntibeshye imfungwa z'u Rwanda zirenze ziri hagati y'ibihumbi 70 n'ibihumbi 100, niba ntibeshye hagati y'ibihumbi 70 n'ibihumbi 100. Niba abanyarwanda bemerewe gusura imfungwa zabo kuwa gatanu umunsi umwe mu cyumweru, ibyo ni ukubisuzuma niba ari byo. Kuki abanyarwanda nk'abafite imfungwa bose bavuga bati twikore kuwa gatanu tuzagire uwo munsi gusura imfungwa zacu, niba twangira tuvunde tuhave tuzibonye. Bemerewe gusura imfungwa zabo. Kuki bose batagira icyarimwe aho kugira ngo buri muntu ajya avuga ati ngewe nzajyayo kwa gatanu w'icyumweru cya mbere cy'ukwezi cyangwa kwa gatanu w'icyumweru cya kabiri cy'ukwezi bitewe n'igihe uboneye akanya. Hari n'imfungwa nyinshi zigeraho ntizibona abazisura. Nk'umuntu umazemo imyaka 10, 15, 20, ba nyirawe hari igihe bagira bati turarambiwe nagumemo nashaka azagwemo, nta kundi twabigenza. Ntabwo nguciye mu ijambo, ibyo nabikozeho inyandiko muri iki cyumweru kuri Facebook. Hari abantu bamazemo imyaka 10 nk'uko bivuze, bafungiwe, umuntu wo muri Gisenyi akaba afungiwe Cyangugu. Ibyo byose ari kugira ngo bananize abantu babo babagemurira n'imiryango yabo. Rero ndagira ngo tumezere nk'abasoza, hasigaye iminota mike cyane 6, hanyuma tuzakomeza igice cya kabiri. Rwose turabyemerera abakunzi ba radio televiziyo ndetse n'abakunzi bawe n'abakunzi bategereje ibizakurikiraho kuri iki gitabo tuzaganiraho. Urakoze. Wenda ubwo kugira ngo nuzuze igitekerezo nafite kuri uko gusura za prison, navugaga nti abantu bagiye bumvikana bakavuga bati muze twese abafite imfungwa zacu
n'abo ngabo uvuze bafite abantu babo bafungiye irunaka badashoboye kugerayo, bakabwira abantu babo baraho imfungwa ya BIRI wenda bakajya kuyibasurira, nk'uko Nyesi yabivugaga muri icyo kiganiro, avuga ati hari abantu bagusura abantu babo kubera ko bo badashoboye kubasura. Kuki abantu bose bafite imfungwa zabo batakumvikana ko bazisura kuri uwo munsi wa gatanu wa mbere w'ukwezi, mu gihugu cyose abafite imfungwa bakajya kuzisurira uwo munsi umwe, nibura igihugu cyose kikajya gusura imfungwa zacyo kuri uwo munsi. Bigahinduka inkuru kugira ngo abanyarwanda tugaragaze ukuntu abantu bacu bafunzwe bazira akarengane. Hari amabarura yagaragaje ko ziriya mfungwa zose ziri muri prison, abarenze icya kabiri z'abantu bafunze nta madosiye, bararengana. Abandi bagombye kuba baravuyemo kuko barangije igihano cyabo, ariko bakagumishwamo. Kugira ngo ikibazo cy'imfungwa dukomeze kukigaragaza, hari bariya bavuba tuzi ukuntu babayemo nabi, ba Cyuma, ba Karasira na ba dogiteri Nindera Kayumba, dogiteri Kayumba, n'abandi banitegeka. Abo bose tubasurire umunsi umwe, ariko bibe tubihindura inkuru ko igihugu gifungiranye, abantu tujye kureba imfungwa zacu aho ziri. Wenda mbere navuga akantu ko gusoza, mbwira abantu ko n'abanyuriye mu ncamake y'iki gitabo. Uwashaka iyo ncamake yatwandikira kuri radiyo yanyu Ubumwe no kuri radiyo televiziyo Impinduka, tukazabagezaho iyo ncamake ibigisha ukuntu impinduka ishoboka mu gihugu cyacu. Murakoze. Ubwo tuzasubira mu biganiro bizakurikira. Namwe murakoze, murakarama. Dukomereze dushimire abakurikira radiyo televiziyo Ubumwe ndetse n'abakurikira radiyo televiziyo Impinduka. Rero ibiganiro byacu kuri iki gitabo, ku buryo tugomba kwigaranzura ingoma y'igitugu tudakoresheje imbunda, birashoboka cyane. Tuzakomeza tubivugeho. Murakoze, murakarama, mugire amahoro.